Uretse, uretse. Aha turashize none. Si ubundi bari he? Aha none. Ntabwo se ubu muri kubura ku mutima yesi mundi mwazana amazi. Umuhereze. Bino bisobanuraga buriya ubu ngubu njyewe ngeze mu rugo, ariko sha ni hatari. Hey. Ntabwo ubizi se? Hey. Nibyo mba nkubwira njyewe buriya. Umva nkubwira Daniel. Oya. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite Wowe ubwonko bwinshi? werekana nawe, wowe werekana nawe. Amaye uramenye ako kantu ni kabi. Buretse gato, buretse gato, hari umuntu ugiye kuvugisha, buretse gato, buretse, buretse. Aha turashize none. Si ubundi bari he? Shenzi, igihe namuhamagariye. Alo. Chérie, igihe naguhamagariye uri he? Mvuye we. Njye nageze mu rugo kare, maze amasaha 2 nkutegereje wowe uri kumbeshya. Ariko ubona njye ndi umwana? None se uri he? Tebuka n'ukuri kw'Imana ndapfuye. Gira utebuka reka reka ntabwo nabyemera. God have mercy upon us. Tebuka. None ni mbere na ushaka kumbangamira gusa. Tebuka, tebuka. Maye kibaye ikigoryi noneho walata. Ndyamyeho gatoya ndebe ko wenda nagera aha ngaha mbona nacyo. Ubundi nasinzira baginga iyo nkicisha nanjye, ariko nanjye ntabwo ikintu ndagiha nyina, kikaba kiri mu ncike. Nzakivaho imyaka 5 ishize ni ukuri. Uyu se noneho ko yatashye kare byagenze bite? Ko agaramye hariya se? Iki se cyongeye kumupfiraho ko ubushize nabonaga ambwira ngo cyapfumaguritse? Ubuse ntacyo cyabaye. Mayi! Mwana se yabaye iki? Cyane. Iyi telefone ubuse ihaciye umuntu akabiturura. Mayi! Mayi! Mwana yabaye iki? Mayi! Mwana yabaye iki ra? Mayi! Rose ari bisa n'igiki. Nawe yanyweye bya binini ngo bajya banywa. Yewe! Yewe Mayi! Ngenza ni mwakabyarana. Gusa nicyo kimucyuye iki gihe. Yewe sasa we! Uyu wese abaye iki ko ndabona ndabona yajyanye? Agaramye nta nubwo ahumeka. Yewe, dore yanabyimbye. Maye kibaye ikigoryi noneho walayi. Bya bintu bitavyagara. Ndabizi se jyewe. Mwanteruriye umwana koko muri mu biki? Dore n'igitelefone nsanze kirambitse aha. Ese niba yiyahuye igenda? None se njyewe ko nsanze byagenze gutyo, terura. Muzanire umugore. Iki se? Muzanire umugore. Reka. Muzanire umugore. Ah, uramenya ma? Ese wateruye wowe? Uramenya ma? Ako se buretse. Ese nabaraga abantu ntazi ibyabishe. Se warinze? Ngwino utabare. Amenya. Se wateruye mu Mfasha duterure nyine tujyane ibyo kubwira. Tumujane he? Tugiye Ngwino utabare. kumujyane mu nzu. Oya, dutabare. Waye se wowe, ubu we yabyutse mugikubite. Oyi, oyi, oyi. Mwamukubise ariko. Oya. Ngwino mubwire. Eh, uramenya. Ariko se mwateruye mwebwe mukareba ikibazo? Mwari kumbwira ngo njyewe nze mutabara, ngenda mutabara Ariko se gute wowe njyewe? wateruriye umwana Nzi ikibazo yagize. Umwana wawe ikibazo afite ndakizi. Ni ikihe? Mushakira umugore. Mushakira umukobwa mukize ibibazo. Nese abaye? Nyine yabuze ibyo yari akeneye, wasanga ari ako kamubeshya kaje kumusura akanywa bya miti bita Viagra. Nese katanavuga turabibwirwa Ni uko bigendaga. Nese iyo banyweye ni uko bamera. Nyine iyo yabuze icyo akeneye ahita arwara. Nese ubu tubigenze gute? Shaka umugore. Yego mwana wa. None se uwo yishe aririrwa? Uwo yishe ntabwo aririrwaga njyewe. Mwana uteruye umuntu akajya kumuryamisha. Ariko uranshaka iki undi wawe wa mugabo? Unamubwire. Unamubwire. Surambwira iki njye ko ntacyo nakora. Ese mugize ese mwafashe umuntu akamuterura? Ah, uyu nawe ntandeka. Ubundi uri kubona gufasha uyu mubyeyi ngo duterure uyu muntu tumujyane ngo bamushakire umugore. Ah, Ese wateruye? Ikibazo afite mu kirere. Njye sinakize, hari ikibazo Oye, ntigeze mu njyewe njyewe. Ah, ntundeka. Oya, mumureke mukubita akaguru. Ubu sinone nibyo birakemura ikibazo. None. Ntabwo se mwana. Ubu muri kubura ko Moyize. mundi mwazana amazi. Umuhereze. Zana amazi. Umuhereze amazi. Reka nijya kuzana amazi nihera umuntu nawe. Ihute. Uyu nguyu we yabaye. Se ubu yabyuka. Wamubuza akazi. Cya gikombe yanjye kiri hanze. Bangutse tumumena no mu mutwe. Gusa uyu mwana ko yajyaga yitonda azize kimwe akabyara. Yanyweye Viagra. Se mwazi kaviyagarwa ku busaka bunanirwa. Nawe uramfasha se n'uwawe yaba yari uwawe uba wenze gushaka nabi we. Sasa we! Sasa! Uyu nawe agasosoka amagara. Sasa we! Se bigira Byazanye nuko naringize ngo manza ngire intuza. Mama se araganywa. Ndabizi se. Cyo muhe turebe. Umwana wanjye azize iki? Mama se siko ndi kumva mama ahantu hose wagira ngo yagagaye. None se ngo bya Viagra yabinyweye ate hunga? Nese Wicara umfashe amaguru. ubundi se bya Viagra byitwaga ibi? Ndabizi se kandi uriya ubivuze. Nese nuko n'amakuru kuva aho kari kwanga. Cyangwa tuyasukeho hano. Tuyasukeho hano. None se ubundi ubwo ubundi Mbese karimo kumbwira uriya kariwe uri kuvuga ngo yashatse ngo abagore nteruza turamushobora se. None ubwo ngubwo Ugiye kugisuka amazi mu mutwe gikanguka. Oh, none se mama ubwo ngubu nawe rero Heza turamushobora. yewe twamujyana none se ubundi ngo umuti gumukizaga nuguye. Umuti gumukizaga nuguye. Kingura aho ngaho wigezeyo tujyane. Dore aguyemo ku rugi. Yekingura cyane. Ngubu rero Yerambika hasi ukingura cyane. ninaga amaguru ntabwo garahita kamera nk'agavunitse. Dore none ko biri kubyimba cyane. Ndebera. Aho da terura. Yewe ubwo mu ruhu buzi umuntu azaguruka kugera cyane. Nagira ngo mbigenze. Yewe. Inkoni se dore n'inkweto ye wagira ngo agonzwe n'imodoka ngo ugiye gupfa ngo imodoka imugonze. Ubundi urabona atari umupfu uyu nguyu ubundi tuzi ikiramukiza ari iki. Ese yakabyara. None se wowe yenda hano. Umugongo wo kwicara gufite ko. Yicaye none se icara. Ayo. Ese ndabigenza. Ngo viragari se niba ari viragari ni ibiki uriya mugabo wanjye yavugaga. Njye nabyumvise ngira ngo ni za nzoga banywaga nyine zizi. Oya, ntibavuga agasa kamukora aha ngaha akavuga ngo yanyweye ngo virigari niba ari virigara. Virigara niba ari virigara. Virigorine si Virigara ngo niba ari virigara ngo ibinini ngo banywa ngo bakagira imbaraga. Buriya bwo ari umumotari ntabuze agakobwa kamusaraye. God have mercy upon us. Ubu rero reka nkubwire Iyo batabonye abakobwa ngo barapfa. Cya kinini bavugaga umuntu anywaga agahita ahinduka nk'ikinyamaswa. Ye, ngo iyo atabonye umukobwa ngo bajye gushwanyaguzanya ngo yanapfa. Ubushize se nta wundi muhungu wanjye wakinywereye aha ntiyakijijwe na Noneho ni ingeso zawe. Hari uwitwa Gitifu nawe nuko bamujyanye mu kazi, nawe dore yakinywereye aha, ndaza nsanga urwo runtu rutambitse aha, akajya abwira ngo irimo iragenda. Ngaho de. Ngo yari irimo igenda dore. Nazo uragendaga nayigiraga amaguru ngaho. Naramubazaga dore niba nuriye we kigiraga gityo gitutumba, nasanze kigeze. Noneho sitwarinze gufata umukobwa ku ngufu. Ubwo uzajya urahorana abakobwa muri runo rugo rero, Ndabigenza. uzajya uratabara abahungu bawe, none tubigenze. Oya, Gitifu hari umukobwa yarahamagaye ngo inshuti ye dore nabasanze aha. Eh. Ye. We yaraje? We naramumufashije, ndamumuteruza tujya mu nzu aho ngaho barabitunganya. Nuko wawe. None uyu ndamugira ne? Ubwo nyine nawe ni ugushaka umukobwa umuhanye n'akagenda akamukemurira icyo kibazo. Ubundi ko nawe nubwo nkodeshereza inzu, ko nabonye nawe winjiza abagabo, wanjye muri ikibazo umwana wanjye aho kugira ngo apfe. None si n'ubundi nirega nako n'amafaranga nagakorera, none nabahone kariko mbagaho i Kigali. Wenda tubihwanyirizemo, ntuzanyishyure uku kwezi, ariko umwana wanjye areke guturagara. Oya, Uzi ko ngo yanaturika imitsi. Aya na noneho ngaho rwose nawe erega nje ngiye kugufasha kubera ko ubu ngubu ikibazo cyawe nje ngiye kukinjiramo. Banza ndebe ko yakangutse. N'ubundi muri ugahurijemo n'amezi 3 nyine. Yigaho nyine ukuntu None ati ni amezi 3 rwonyine nzamara ntari kwishyura, ubundi nzanye muri icyo kibazo cy'umwana wawe nawe wundi arapfuye da. None ubwo kigeze aha ngaha. Kizaga kirakura nyine, kikagenda kirakura, ntari nuri kubona Urangize vuba. Ubwo none sinajana nawe nyine. Tubigenze gute se? Nyine wowe urasigara aho ngaho, njye ndinjira ngende njye muri kibazo cyanjye, nyine aragarukana namara gukora ibyo arakora nyine. Genda genda. Ariko amezi 3 wagemeye. Genda, nta kibazo kugira. Ukayendaza mu urupapuro Ndabyandika ariko we udasanga. Amezi 3 konyine. Genda. N'akandi karimo ntabwo nzaga kwishyura. Ye. Ngaho rero guma aho ngaho dore ko nawe ushyurwa. Oya, ngiye kwigendera henga mushyiraho cya gitambaro kiri aho ngaho. Iki ni kinini. Ye. Ndakubwira uko byagenze. Reka nze mbakingire.